Coach Gael rero, urakoze cyane, ashobora kuba ndusha amafaranga ariko atandusha izina, kuko ushobora kugira amafaranga ariko udafite izina. Ususha Coach Gael izina? Nk'urugero se, zana iyo telefone yawe, simbishake mu yanjye. Andika goal.com, ni ikinyamakuru cyanditse ba Cristiano Ronaldo. Ndakizi. Cyandika ba Messi. Mbigusubiremo, ni ikinyamakuru cyandika ba Cristiano Ronaldo, cyanditse ba Messi, ni ikinyamakuru cyo muri Spain no mu Bwongereza, Ndakizi. cyandika abantu b'abasitari ku isi baba mu mikino. Cyaranyanditse ngewe Patrick Gakumba, Supermanager, izina ryanjye ririmo. Irya Coach Gael waribonamo? Oya, ariko no reka guseka. Ariko afite amafaranga, ni umukire, abantu bafite n'izina. No, no, reka nkubwire, reba hano nkubwire, look at me. Amafaranga, reba hano nkubwire, amafaranga nawe ayo ufite araguhagije, nanjye yo mfite arampagije. Cyane. Kuko buriya reka nkubwire, nta muntu ku isi ugira amafaranga ngo amareyo. Buriya amafaranga, nta muntu uvuga ngo nabonye amafaranga. Niyo mpamvu mvuze ngo peut-être Coach Gael ashobora kuba ndusha amafaranga, cyangwa se nshobora kuba murusha amafaranga. Kandi andusha amafaranga ntibyaba ari icyaha, kuko nawe ntago arenze, hari abamurenze, n'abo bamurenze nabo bafite abandi babarenze. Babarenze. Buriya rero amafaranga ukuntu amera ni nk'imodoka. Imodoka, ushobora guhura na supermanager atwaye imodoka imeze gutya, ejo ugahura na nepo afite imurenze, ejo ugahura n'undi, kuko buri gihe kandi umuntu, ikiremwa muntu kiremye mu kwifuza. Wabyumvishije? Sorry. Thank you. Ikiremwa muntu kiremye mu mu kwifuza. Buri Imana niyo yaguha miliyoni 10 z'amadolari, uba wumva ushaka gutunga 100 z'amadolari. Wagira 100 z'amadolari, ukumva urashaka 300 z'amadolari. Rero amafaranga n'izina biratandukanye. Buriya ngiye nshobora kujya muri stade nonaha, Stade Amahoro. Ngiye nshobora kujya muri stade Amahoro, nakubwiye ngo na Steve Jobs, wa wundi wakoze laptop, Yego, umukire. Umukire. Umuherwe. Yarinze yitaba Imana agishaka amafaranga. Rero nakubwiye ngo ahantu nkubwirira ko ngenda umusitari urenze abantu bose, nta wundi muntu itangazamakuru. Ngiye nshobora nonaha kugenda nkajya kuri embassy y'Abanyamerika nonaha, abwira nti murebe izina ryanjye. Barebe gute? Ahantu hose rirahari. Ndakubwiye, reba izina ryanjye. Iyo barebye gusa kuri, tureke Google, goal.com. Ariko uzi goal.com kugira ngo ikwandike, mwana? Ndayizi, yandika ba Goal.com. Messi. Goal.com, man, uzi Na ba goal? Ronaldo nababonyeho. Ariko izina ryanjye ririmo. Niyo mpamvu ubona no muri Maroc ejo bundi ngenda. Maroc ni igihugu cya mbere muri Afurika ku mupira w'amaguru, nta kindi gihugu. Nibyo, ni nacyo cyatwaye Ballon d'Or uyu munsi. Maroc ni igihugu cya mbere muri Afurika ku mupira w'amaguru. Umukinnyi wabo. Ejo bundi cyarampamagaye. Noneho ndi manager nonaha, ndi manager w'umutoza wa mbere muri Afurika. Oya. Ndi manager w'umutoza wa mbere muri Afurika. Furayi Benge se? Namuzanye ejo bundi, banza urebe. Oya, Florent Ibenge ntabwo aratwaye Champions League rega.